sezeranya imiryango ibarizwa muri organisation ya La Perle Rwanda yo kubasezeranya abantu babana batasezeranye babanaga mu makimbirane turabaza turabigisha dufatikanije na HDI bagiye babigisha ukuntu bagomba kubana ndetse dufatanije n'abaganga bavura indwara zo mu mutwe ubukangurambaga rero bwabaye hanyuma rero bemera gusezerana icyo gikorwa rero cy'uyu munsi cyabaye hasezeranya imiryango ingahe hasezeranya imiryango itanu ko uzwiho gufasha abantu ku muhanda sinone winjiye mu by'imiryango gute kutaranubaka urumva organisation ya rappelle ifasha abana ikanafasha n'abamama ababyeyi nyine babyaye imburagihe bagasaba abagabo hanyuma rero hari ababyeyi baba muri organisation ya rappelle kuvuga ngo kugira ngo dukumire ibibazo biba mu miryango ibibazo bituma abana bajya ku muhanda duhera kuri imiryango ku bantu ku miryango ubujyanye noneho nk'ubu ngubu baba basezeranye umwana aba afite uburenganzira umubyeyi afite uburenganzira umugabo afite uburenganzira ni muri urwo rwego rero twashatse yuko babaho basezeranye kugira ngo babane badasezeranye bitume habaho amakimbirane mu mago abana bagasubira ku muhanda ubundi rapelle abanyarwanda n'abimahanga babasobanura kwamo abana banga gufasha n'imiryango nabo hakabamo n'abasingo mu mirongo itanu na bane ubwo ni abagore babyariye badafite abagabo mirongo ine harimo n'abagabo bari barishingiye rero babana n'abagabo mu rwego rw'ibyemezo ubwo se byakemuze inzira kujya mu masezeranye twari abaganirije baciye mu gikorwa cyari cyabaye cyo kuganira ku buryo bagomba kwivana mu biyobyabwenge kureka gukoresha ibiyobyabwenge muri urwo rwego rero twaganiriye nabo tubasaba yuko igihe ufite umugabo ubana mudasezeranye byibura mwaganira mukemera mukabana musezeranye barabyemera rero bumvise inyigisho barabyemera uyu munsi twavuga ko ari imbuto zito zihuriye se no kubatizwa ndetse kubatizwa izi ni imbuto utangiye kwera n'ubundi rero isanzwe mbikora ntaho bihuriye no kubatizwa uretse ko ubungubu wenda ubu mbikora numva mbyishimiye naranakiriye na ISIBO abanyarwanda bati Briane yakiriye Yesu arasanzwe ndafasha ubundi ubwo impinduka nize ko rusanzwe ufasha abantu ku muhanda nzakomeza mbikore mbikora n'umutima w'urukundo ukora ku mihanda baguteze iminsi ngo uratukana ntabwo uvugirwamo kubwira musubiza bigiye guhinduka cyangwa uzakomeza ubahereza kabo umuntu nyereka azamvugiramo nta n'uzamvugiramo gutukana ni igitutsi ku mihanda amatiku arakomeza uko bisanzwe amatiku ni ngombwa abanyarwanda ni iki basaba tugana ku musozo abanyarwanda icyo basaba ni uko niba tuvuze ko ari igikorwa gihari cyo gufasha imiryango cyangwa abana bakadushyigikira hari inshuti cyangwa se abantu bakuba hafi washimira muri iki gikorwa ndashimira urusengero rwafatije rwitwa Lion Pentecost Blessings Church ndashimira isimbi ndashimira cita ndashimira inyarwanda ndashimira igihe ndashimira inshuti zanjye za hafi ndashimira mama wanjye wabyaye kumfasha kusengera ndashimira mushuti wanjye wo muri amerika witwa toni yaritanze cyane ndashimira abantu badufashije muri kino gikorwa muri rusange hari amakuru avuga ko kubatizwa kwawe byaba bifitanye isano no kuba hari umugabo witegura kubana nibyo naboneka nzababwira hawe uhari umugabo ushaka ntabwo ndabona umusaza ushinzwe imyaka nka mirongo ine uzahuhura Hongo ni Dj Briane mwamwumvise wumvise ibyo agarutseho n'ibikorwa arimo gutegura muri iyi minsi umva n'ibi ngibi by'umuryango rappelle yashinze mu myaka ishize ibyo wamwibaye ahuguye nyine amaze gusezerana mu buryo bwemewe n'amategeko wumvise inyungu zabyo wumvise naho yabakuye nuko byagenze byose muri rusange ibyiza byose kuranga kuri 98 n'ibice 7 ISIBO FM nuko tuba tumeze umunsi ku munsi ubwo nyine Briane tukomeze umubwire ngo felicitation nawe unasubije bamwe bavuze ngo mu minsi ishize yarabatijwe kandi ngo ntabwo azajya kagutuka arabwira ko atatukana ahubwo nyine aba bakebura kandi uko Briane bimeze ubwo nyine asubije na cya kindi cyo kuvuga ngo yagiye ngo yabatijwe kubera umugabo abwiye ko naboneka nyine ngo bazajyana ubwo ni felicitation yo mubaza ariko umugabo Briane umushaka y'ikibane mwese yakubwiye gute yavuze ko naboneka azamujyana yakubwiye ko ashaka kumeza ute nawe unoze nta n'ubwo arabona arashaka ko wazahura wazagira ute
subirami ubazahura ibera nagabibaho bizira yagutwa byagenze gute byagenze gute umva benta no kubisha Briane arashaka umugabo w'umusaza na imagine se buriya urashaka umugabo uzashaka hanyuma ukamuhura ugasigana imitungo nkuko karakara gatwiko ntuzi yabikoze arambira ngo kuki sege ntahuhuka mbereye nagaraga twiko birashoboka cyane umuntu agira gusa yine kuntu yavuze ngo naboneka urumva kari kwa nyina mushaka umva arimo gahunda umuntu yashimye uwo muri Amerika yamwumvise nta sano bifitanye niba mufashije bani burura buryo sawa ntari niko bitanke niko bitangira ubundi umuntu mutangira muri abapartner muri inshuti muri business mugahora mu nama Gen Z no bikazarangira ari ubukwe save the date gura no umuntu tujyana muri jeans tujyana muri gym tujyana muri Gen Z muri camp free zone hanyuma ko camp free day niko babyita ya sport rusange yangaruka kwe camp free day ngo urabona ngo turasengana none se undi muntu muri kumwe cyane se mukundana ndashimira urumuka kwa mu mentioninze akashimiye ne bitangaza umukuru byose sawa ntari kae nabyo hari abantu bakora bakira abasore genda wishe bapfunditse bose ngira gatwe kabi akarinda urugomo okay ndacyari muto narinze ubumanzi bwanjye no se ntiyaburinze Eh? Wenye buri afite umwana yarabyaye. Ndizikubera. Yarabyaye sinzi nimutabizi afite umwana. Umugore uzubyara bera. Ingiye wonyese ko narabyara umba ngenda cyane imana. Ndizikubera. Nini y'umuntu nini umukobwa w'isugi? Eh. Cyangwa umugore w'isugi? Wowe ngo bise bawo. Umva bishoboka. Bikirama yasamye ari isugi nibwo yarakiba umugore. Ngati fundizi ni Maxime nimugira ikibazo nyaruguru turubakurikira bya hatari. Nyaruguru ni sawa cyane. Okay, none se kuki ngari gutinda kuyisohora ndavuga melody ngindirimbo. Ni finissage na timing. N'uburyo yo uploadinga kuri zirambuga z'amasurimuzi hari imbuga z'abahanzi bakora nabo bafitanye contract zakira audio video ikazajya kuri YouTube. Bundi abantu nanone bo mu Rwanda baracyazi ko gusohora indirimbo ariko na link kuri YouTube akaba atasiko audio mac cyangwa Spotify urabizwa nk'indirimbo za Confia IP yagiye kuri Spotify itajya kuri YouTube urabizwa indirimbo hari indirimbo tuzi bashyira kuri kumuga z'amasurimuzi zikajya kuza YouTube inyuma nibitangaza makuru gata bizona kuko zagiye kuri za Spotify na za audio mac na za Boomplay okay rero nawe babakidiringa kuko indirimbo yo video yarangiye editing ya ariko urumva bakeneye kumenya ngo audio izaba yamaze kuba uploaded kuri izo mbuga ryari bafite amasezerano yo kuyicuruza kandi akorana na Viva kuri YouTube urabiza akorana na Viva kuko nakorana na 1 RPM ya ntabwo bakorana akorana na Viva bivuze ngo izo society zose ibyo bintu ziko se abantu bakurikira imyidagaduro mu Rwanda batanabisobanukira benshi ariko harababizi ni bake nimbarwa ukagenda ukubimeze kuri Briane tumubwire ngo yakoze ikintu cyiza cyane turamushimira cyane n'imiryango itanu yasezeranye batanu batari barasezeranye abanyamwe badasezeranye yabasobanurira umumaro ku bana barasezeranye barabyumva barabimwemerera birangira bagiye mu mategeko barasezerana urumva ko ibintu bimeze neza cyane numva nibyo tuvuga niba uri icyamamare ari ibyo ugomba gukora bihindura umuryango nyarwanda cyangwa se sosiyete muri rusange ubundi uzibukirwa kuki give back to the society society nyarwanda igwaye kwamamara igwaye amafaranga igwaye igikundiro wowe uri kuyiha iki aya yari kuri YouTube amafoto yabo arahari none y'imiryango si urabona natambaye neza imiryango itanu bagende bareba kuri YouTube nagiye aho ni imiryango idasa neza kabisa nawe hari umwambaro we mwiza urumva bameze neza cyane kabisa hari usera amakoti niyo yabashakiye makote abatera inkunga ku bintu byinshi cyane kuko buriya bavuye murenge bajya no kwiyakira kuri hoteli yabafasha iriya organisation la pele ibamo abasingozi mada
mirongo ushize de ushize arabo nabo ara kimisagara kimisagara nabonye bari bahugura baganiza kwibazo by'imiryango iki atandukanye n'abagabo babo cyangwa se batabaye nta hantu muzamucike nyine urumva ni ibintu byiza ni ibintu bavuye kubatizwa agiye ku sinakubwiye singi bikorwa byo n'ibyo bituma imana imusanga ikamubwira ati ngarukira uzuyane ntago muza kumucika muri impeshyi araba nigabajwe igiriza babuze gutaka arava muri virunga ajya kubatizwa urumva umuntu yoroshye wewe Yesu Yesu sikakene ibikorwa byakene ibindi bindi ibi ni ibikorwa kuko bibiyabwe ngo muzabamenyera ku muto zabo izi ni imbuto kufata kuko ino miryango yabanaga bamwe ntago babanaga bamwe venke bara basingoze madazi babye bagatana kwa abagabo bandi bakabara tewinda n'abantu bakagenda barabigisha biciye muri CDM kumvisha bivuga barabigisha muri HDI HDI Health Development Initiative niko yo yo niba NGO y'ubuzima noneho barabigisha umvisha ko bagomba kubana ku neza y'abana babo kuko abana afasha bo ku mihanda bava mu ngo kwera ya makimbirane nubanga izi ni long term consequences zo kutumvikana mu ushize yigeze kumbwira arambwira ngo buri ya ntago aciye muri kibazo cy'abana bari mu mihanda cyangwa se bafite ibibazo utakiye mu bibazo biri mu miryango kuko akenshi na kenshi niho biva niho mpamvu baza mu mihanda bitewe ni nawe kubwira impamvu yavuye n'ibibazo yahuye nabyo atandukana n'umuryango wiwe kumwe na mama we ibibazo yahuye nabyo byose byatumye nawe ajya mu muhanda rimwe na rimwe aravuga ati ibi ngibi nanjye ngomba kubikumira aho byabitangirira umuryango niwe utabanye neza reka nanjye nshyireho icyatuma babanira neza abana bagire papa na mama babanye neza bahagaze neza icyo kintu yahisemo gutegura avuga ati reka bajye mu mategeko mbisha akamaro kuko bana bari mu mategeko bazi neza ibyo bagiyemo nicyo bizabafasha kurusha uko najya gufasha abana bari mu mihanda ariko nakemuye cya kintu gituma bajya mu mihanda urumva initiative nziza dufite ibyamamare tukagira abanyamideli tukagira abahanzi tukagira aba DJ tukagira abanyamakuru tukanyamakuru gutamana arahari afite nijo nufasha yafashwa yafasha ibaye gatsibo muri ngarama ifasha abana nabonye abantu bagiye kuri cya leta afite n'ikigo cyiza bagiye kuri cya leta imfura imyaka 10 ishize imfura urumva se mbo noneho ubwo tufite abakobwa ba society ubwo ni kate bashobora n'abafite uburyo afashamo abantu batishoboye tudisikara imiryango ajya agaburira hari n'abafasha hama mituweli imiryango 600 abantu 600 dufite abandi bantu muri midagaduro bafasha n'abahe na Ramujani bafite foundation Ramujani afite n'ikipe Ramujani iri guhindura ubuzima ariko zahindura izina Ramujani foundation niba ari FC urumva niba ajya ikobera zahita Ramujani FC amazina sinjyangira icyo mbyitaho zahita Ramujani FC Ramujani impamvu no kujya izina rye rigasigare urumva mbo hari izindi mpamvu zivutse hari abandi bahanzi dufite bafite ibikorwa byo gufasha by'ama foundation YB foundation YB yo kwigisha ibijyanye na kurwanya kanseri pancreas mbo ndi ninde ufite foundation ntarya DJ Mirawe nta foundation bakoze DJ Mirawe ayo nta bakinyi ba sinema bafite foundation kiramani na sabe na oya bafite initiative buri wa gatandatu bajya kubakira umuntu bajya gufasha umuntu utishoboye hano kuri mu cyaro iyo nayo numva ntabwo nyine mwitabaho kumva kubimenya ariko bafite initiative buri umunsi umwe mu kimwe bajya ahantu kure bakajya gufasha umuntu ndi ninde nzi mu myidagaduro hari udininde hari n'ingi wa sinema watanze ugiye gutanga certificate ntuze bahavu bahavu abakinnyi 50 n'arya n'ibindi bikariza 50 umva bose arabahuguye abahereza certificate urumva ni ikintu cyiza batanze cyo kubafasha kwinjira muri sinema bafite inzo certificate kurumva hari uza urumva ko ari ugera kugira ngo wanyuze he byagenze bitufite icyemezo ko binyura bikora bishobora urabizi aba high certificate nyuze muri bahafrika n'ibyo ngibyo so urumva nabyo ni ikintu cyiza abatanze ni itafari bashyize ku ruganda umuziki no ku buzima bw'abanyarwanda undi zinari yakuru nawe afite abantu afasha aha amafaranga na mituweli noneho narira shuri rya sinema nawe uri ko kushe bari gukora graduation yes nushize nawe nabanye nakoze graduation afite ya mu byabi ya company ya transport niyo atanze akazi uri ko mu gihe habaga ibiza babakobwa babagore bishyizamo bakajya na ikamyo y'ibiryo hamwe harabaye ibiza amajyaruguru ni majyaruguru ni hehe hamwe ha burengerazuba butaka bwagiye inzu zikagenda burengerazuba undi ninde batwi bibutse kugira ngo abantu bikangure bafashe Ben yafashije babanye babandi bo hefiri ya Ben yagiye hefiri ya mu ruhango mu kigo cy'ishuri
abahama mituweli ni mu ruhango ahantu mu cyaro muri mu kigo nabandi bikora nibishyira mu itangaza makuru nabonye ne abandi sheri silver ufite foundation cyose foundation utse kujya mu Swiss kubyina barabara n'ubwa mbere bagiye mu Swiss bwo n'ubwa mbere w'indege ngaho se uruva ko barageze hari imiryango yawe yari yishimye abonye bajya kubakira kunene bameze na family ibyo twavukiye Kanombe kuri indege twumva ari ibihuba none ni muri asenge indege yiriye mu myaka itanishize Mbo undi muno This life no balance umwana yuriye indege afite imyaka itandatu undi yuriye yarabanje kurya arahaga ubwo urumva Sheri Silva nawe afite foundation ifite ikimariye abanyarwanda kuko abana babyinamo barahembwa kuko hari umwana wabyinyemo ushira abyinira Kendi Krama yari yabonye invitation yo kujya muri Amerika muri Hollywood hari umuhanzi agiye kujya kubyinira sinzi ukuntu byapfuye yaje mu kidobya iyo nkuru nzayikurikirana nyababwire ni umuhanga cyane bari bamushimye n'abarabana babyinye Kendi Krama nabo kwa Sheri Silva buriya benshi na Sheri Silva nabwo yari arimo wabonye kuri challenge ya urumva ko ari akazi abandi se nta banzi kazi dufite ahe weza agiye afite initiative yo gutanga protex sibyo protex ku bakobwa mu cyaro urabizi ko mu Rwanda hari abakobwa batabasha kujya kwiga kubera imihango urumva ni njye umusarasiba iyo adafite ibikoresho nk'umucyaro ubu cotex zigeze niba ari ku gihumbi niba ari 18 niba ari 2 hari n'abakoresha ibindi bintu byo ku ruhande wabonye ari kugenda bitagize njye njye asoma izo nkuru ni bitambaro urumva rero kuba umwana w'umukobwa yasubira ishuri kubera kujya mu myango akiye weza gatangira initiative niba ajyamo buri kwezi akwire support urumva icyo kintu ntago cyo cyurushya si nta barapeli dufite bagira icyo bakorera societe abarapeli se rwede mayisi ntiyatanze akazi kubiki mu bisubizi yes studi imaze imyaka nga 13 guhera 2010 ngo kugeza 2024 imyaka nga 14 bisubizi bikorwamo indirimbo birimo aba producers umurera wishyura imisoro ubukode atanze akazi yafasha abanzi guhindura ubuzima ndi ni we muraperi Amag The Black yari yatanze akazi afite abantu ba badoda nigeze kujya gusura shop n'abandi bamufasha mu buri ya mekanike n'abandi mekanike yo gukanika amafirigo n'iki abacuruza amafi yiwe sinabigikomeje ko nacyo cyari ikintu cyiza urumva arababikunda ko babikurikira urumva tujye tugerageza twitura abantu buriya iyo uriho basigaye gupfa uzapfa ari ibintu bakwibukiyeho wabaye icyo wamara ariko nyine se wamaze iki izina rye ryamaze iki mu bushobozi buke bwa Urona Briane imiryango itanu yasezeranye afasha abana 70 na abasingozi madame mwe mwumaze icyo ukora iki ninde muntu wahindura ubuzima okay wengo ni Briane hanyuma